ahagurukana n'abari kumwe nawe bose, ari bo gice cyitwa icy'abasadukayo, buzura ishyari. 18. Bafata intumwa bazishyira mu nzu y'imbohe zose. Maze nijoro marayika w'umwami Imana akingura inzugi z'inzu y'imbohe, arabasohora, arababwira ati, nimugende muhagarare mu rusengero mubwire abantu amagambo yose y'ubu bugingo. Babyumvise batyo binjira mu rusengero mu museke barigisha. Bakiriyo, umutambyi mukuru ajyana n'abari bafatanije nawe, bahamagara abanyarukiko n'abakuru bose b'Abisirayeli, maze batuma mu nzu y'imbohe kuzana intumwa, ariko bagiye ntibazisanga mu nzu y'imbohe. Nuko baragaruka barababwira bati, inzu y'imbohe dusanze ikinze neza, n'abarinzi bahagaze inyuma y'inzugi, maze dukinguye ntitwagira umuntu dusangamo. Amen. Mwakira ijambo ry'Imana. Dusomye amagambo atari make kandi atari menshi, ariko niyo magambo nifuje kuganiraho nawe. Uyu mugoroba tugarutse mu kiganiro ijambo ribohora, kandi ndashimira Imana ko Imana imaze kubohora abantu benshi mu buryo bw'ijambo ryayo. Abadukurikiye, abari mu karere ka Rubavu, abari mu bice by'Amahoko, za Kanama, tumaze iminsi mu giterane nk'uko twari twakibatangarije, kandi Imana iri irakora imirimo n'ibitangaza. Tugeze ku munsi wacyo wa 4. Turashimira Imana ko ikomeje kukibanamo natwe. Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro kandi ikomeje gukora imirimo n'ibitangaza. Rero dusomye ijambo rirambwiye ngo ibimenyetso n'ibitangaza byakorwaga n'amaboko y'intumwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Intumwa bari abagabo bitwa abigishwa ba Yesu. Bibiliya irambwiye ngo bakoraga ibimenyetso n'ibitangaza kuko Yesu yari yarabahaye ubwo bubasha. Ariko ngo mu gihe bakoraga ibyo ngibyo, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Bibiliya irambwira ngo kandi hari igice cyari kumwe n'umutambyi, ari cyo gice cyitwa icy'abasadukayo n'icy'abafarisayo. Birambwira ngo buzura ishyari kubw'imirimo n'ibitangaza biri gukoreka. Ngo bakimara kuzura ishyari kubw'ibyo Imana iri gukoresha amaboko y'abigishwa, kubw'ibyo Imana iri gukoresha amaboko y'intumwa, ngo bakimara kuzura iryo shyari, ngo barabakurura, bahamagara abanyarukiko, barangije babinjiza mu nzu y'imbohe. Imana ya Isirayeli guha umugisha wowe udukurikiye. Umva nkubwire ikintu kimwe, aba bantu bari amahoro. Aba bantu nta kintu bari bakoze, nta cyaha na kimwe bari bakoze. Ikintu bari bakoze ni kimwe gusa, nuko bumviye Imana ikabakoresha, ibakoresha imirimo n'ibitangaza. Ariko mu gihe bakoraga ibyo ngibyo, abasadukayo n'abatambyi ngo buzura ishyari kubw'ibyo Imana iri kubakoresha. Reka mubwire ngo uyu mwuka w'ishyari uriho none, ntabwo ari bwo bwa mbere ubayeho. Ku gihe cy'aba wari uriho, ku gihe cya Kayini na Abeli wari uriho. Uyu mwuka niwe watumye Kayini yica murumuna we Abeli kubw'ishyari yari amugiriye, kuko Imana yari yashimye ituro rya Abeli kuruta irya Kayini. Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro. Rero niba uri mu buzima washyizwemo n'abanyeshyari, ntugire ngo ni wowe wenyine bibayeho, hari n'ubundi byabaye. Yesu Kristo w'i Nazareti nawe igihe yazaga ariho yigisha ubutumwa bwiza, ngo igihe kigeze ngo asanga umuntu mu isinagogi wari ufite ikibazo cyo kutavuga, warangije aramusengera, amwirukanaho dayimoni w'uburagi. Dayimoni amusohotsemo, umuntu aravuga, kuko dayimoni niwe wamufungaga ijwi ntavuge. Yesu rero ahageze yamenye gitera, yirukana dayimoni wafungaga ijwi ry'uwo muntu. Akimwirukana, ako kanya amuvuyemo, umuntu aravuga. Abantu babibonye, kuko bari bamaranye iminsi n'uwo muntu, barananiwe kumusengera ngo akire, barangije bahimba imitwe, baravuga ngo ntabwo ari imbaraga z'Imana, ngo ahubwo ni umuzimu, ngo ni umukuru w'abazimu ariwe bita Bezebuli. Nawe umurikiye, Imana ya Isirayeli ikumera umugisha. Umva mubwire ikintu kimwe, abantu benshi bananiwe kwakira imbaraga z'Imana. Iyo Imana ikuzamuye, abantu ntibabona ko ari Imana, ahubwo babona ko ari imbaraga z'abadayimoni. Ariko umva mubwire ikintu kimwe, Imana yacu iracyafite imirimo n'ibitangaza. Imana yacu iracyafite abantu iri gukoresha. Yesu aguha umugisha. Twasomye ku murongo hano
wa 17 19 ngo maze nijoro marayika w'umwami Imana akingura inzugi z'inzu y'imbohe, arabasohora, arababwira ati nimugende muhagarare mu rusengero mubwire abantu amagambo yose y'ubugingo. Umva nkubwira ikintu kimwe, nubwo babashyize mu nzu y'imbohe, ariko Imana kuko yari izi ko barengana, yohereje marayika mu ijoro, aragenda arabakingurira. Wowe unkurikiye ntabwo tuziranye, ariko Imana nkorera iziranye nawe. Hari akarengane umazemo iminsi, birashoboka kuri kurenganywa n'abantu batagukunze. Hari akarengane urimo k'abarozi, hari akarengane urimo k'imbaraga z'abadayimoni, hari gereza urimo mu buryo bw'umwuka, ariko Imana nkorera uyu mugoroba igiye kohereza marayika agukure muri iyo gereza. Umva nkubwire ikintu kimwe, gereza irababaza, kandi gereza ibabaza umuntu abandi banezerewe. Umva, ubwo bushomeri urimo nayo ni gereza erega. Ubwo buzima ubayemo bwo gukura n'inda za buri munsi, iyo nayo ni gereza. Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro. Reka nkubwire ikintu kimwe, nyemerera wakira imbaraga z'Imana, nyemerera wizere hari ahantu Imana igiye kugukura. Tumaze iminsi mu giterane, kandi Imana iri gukora imirimo n'ibitangaza. Reka badufashe twinjire mu giterane. Amen. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. Hallelujah. Mbega Imana ni nziza. Dore imbaraga z'umuriro, dayimoni urahiye, none ndagukubita hasi, murekure mu izina rya Yesu. In the mighty name of Jesus. Uyu mukanya agiye kumusengera arabiruka, dore kuruka amarozi, bisohore, dore amarozi bamuroze, dayimoni sohoka, dore ukaruka amarozi, murebe yaruka amarozi, dore bariho baramurekura, dore abadayimoni baramurekuye, dore imbaraga z'Imana uko zikora. Komera Imana amashyi, dore biramurekuye, dore ko bimurekura, bisohora n'ibindi, bisohora byose, sohoka mudariwe, hayiri for prayer ashaka gukora, sohokamo, bari baramuroze igisimba mu nda, dore ngiki ni mu kirere, rekura, abarozi barahiye, dore bari bararuka ibisimba, kamera ibifate, kamera ibyegere, dore ngiki mutagira ngo ndababesha, dore kwataka, dore dayimoni agusohotsemo, dore bari baramuroze ibisimba, none arabirutse, kamera ibyegere bigaragaze, hayayayayayayay, komera Imana amashyi menshi, abarozi bariho barananirwa.
hari undi muntu uri kubona igisimba hano? igisimba hano kirimo kugenda dore ibivumvuri, dore ibyo bari baramushyize mu nda, dore Imana uko ikora, dore uko Imana ikora. Ugiye kuduha ubuhamya? Reka baho ubuhamya murebe uko imbaraga z'Imana zikiza. Vuga cyane. Hari banze ubwira uko cyari kimeze mu nda yawe, wumvaga umeze ute? Bibiri kangahe? 2005. Yego. Yego. None binyuze mu rubavu ku gitondo wabyuka hababutse. Amera nk'ubushye harashya. Yego. None mbyuka njya kumukoteye n'abagi Kigali. Vuga cyane. Njya Yego. kumukozi w'Imana arambwira ngo ni ibintu banyorereje mu mahembe. None ubwo ndabibana mu kanya kagicumbikanga no gutya. Yego. Undi mwanya ikagenda. Yego. Ubwo none bikata bikanze. Mbese nimera umuntu urwaye igituntu cy'amahoro. Yego. Njya muri sehashika muzungu niwe wansuzumye. Yego. Ancisha mu byuma bitatu, ancisha muri radiography. Yego. Ancisha muri ecography. Yego. Ancisha n'ikintu cyo mu gifu cya sonde. Ko n'igifu cyakoraga neza ntabasha no guhumeka. None bigeza ubwo umutungo arabwira ngo nta burwayi abonye. Yego. Ubwo ndanubye ndaremba ndamanuka mfikiganiza hano mahoko. Ariko none ngiye gusenga Imana irambwira ngo ni ibintu ngo bandose by'ibisimba mu nda, bikajya bigendagenda ndikabyimba umwanya muti nkayibura, natura ubwangati nkagira icyurungurira, gahora mbyimba inda. Bigaze ubwo abantu bagiye bavuga ngo ndatwite bitewe n'uko babonaga kwiremamo ikintu kimwe mu nda, numva gitangiye kujya kibyimba nk'umwana ku buryo cyagendaga kigendagenda mu nda. Umaze iminsi ucyumva imyaka myinshi kuva 2000 urumva kuva 2005 urubona 2007 urubona nagiye kwicisha mu cyuma. Yego. Noneho bitangiye kwiremamo imaze kwiremamo ikintu kimeze nk'umwana mu nda, kikajya kigenda buri umwe wese yagikandaga akacyumva kikimuka kigatirimuka kikazamuka kikajya iburyo kikajya ibumoso, ari ibintu bimeze nk'umwana wicaye mu nda. Ejo bundi ndavugana ariko nikanjye noneho ubwo Kigali muri stage babuze uburwayi icyo gihe bitarakura, kandi Gisenyi mu mujyi bacishe muri ecography barebe kuko icyo kintu cyicayemo. Ariko nkaba narindi kwisezerano iyo myaka yose Imana yarambwiye ngo izankiza, irambwira ngo nzagukiza mwana wanjye, ngo nzabikurutsa. Noneho ubwo nashaje muri mwaka ushize nibwo nagiye hari Igisenyi ku bitaro nshisha muri ecography. Umudokiteri arambwira ati noneho ndiko n'ikintu kiri kugendagenda mu nda, atariko ntabwo ari umwana, sinzi icyo ari cyo, bamatransfere yo gusubira i Kigali. Noneho ubwo kubera ko 2007 sehashika bari barananiwe, navuze transfer ngiye kuyicarana, ntabwo nzasubira i Kigali. Ndavuga naricyo navuganye n'Imana, Imana mbwiye kwizankiza. Yewe nagerageje bamwe bakajya ati hari abakozi b'Imana batanga umuti, uzajya baguha umuti. Yewe navuganye n'Imana, ni ntabwo nzajya kunywa umuti kuko Imana yari yaranambujije. Yewe Imana yarambujije, avuga ngo mwana wanjye ntuzanywe umuti, kuko icyo gihe narabigerageje kugira ngo mfate umuti, hari umupasiteri utanga umuti, naragiye mfata agacupa kamwe kugira ngo Imana inyereke ko ari inyembaraga. Irambwira ngo mbonye akazi i Kigali, none kugira ngo inkatishe ibone uko imbuza wa muti. Naragiye ka kazi ndakabura, uwo munsi njya kwisengera, ngiye gusenga umukozi w'Imana araza ati uwo muti uri kunywa wureke, kandi nari mvuye Gisenyi. Ukigarambye ngo uwo muti wureke, Imana ishaka ngo ko kugaragaza imbaraga zayo mu miti, gushaka kugaragaza imbaraga zayo mu masengesho. Uwo muti narawureke. Ejo bundi ndongera noneho ndakomana, n'ubu naraye meze nabi, nabyutse ubundi nkunda kubyuka kare, ariko nabyutse saa 4 naheze mu buriri, biri kwigurugundura mu nda, biri kwivurugura mu nda, bimeze nabi mu nda. Umuntu nacitse umuntu bwa nta mugongo nagiraga, ntaho. Ariko ubu umeze gute maze gusengera?
none amaze gusengera umeze gute? ubwo nyine ndumva nyine Imana yakoze igitangaza, ndumva ameze neza. Ntabwo bizongera kugaruka ku buzima bwawe, Imana icyubahiro. Haleluya! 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 Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hano harimo umuntu amaze gucuruza inshuro 3. Iya mbere yarahombye, iya kabiri arahomba, iya gatatu arahomba. N'umumama nagire guca. Imana ya Isirayeli, wowe umanitse amaboko tambukuze hano. Imana hari ikigiye gukora ku buzima bwawe. Shorei ne monta ki dore mi faut prier rashai votre. Yesu ari ibintu agiye gukoraho, hanyuma bizuke ko mumubuza kuza, mumurekaze. Mbega Imana ivuge, Imana ivuge, Imana ivuge, Imana ivuge, Imana ivuge. Hari ahantu mbazi, hari ubwo narinzi ko muri abacuruzi, ariko Imana inyeretse ikibazo mufite, kandi n'abantu babateje inyatsi, ariko ndajya kuva hano mubaye abamiliyaderi. Imana ya Isirayeli igiye gukora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwanyu. Haini faut prier rashai votre. Shorei ne monta ki dorei. Imana ya Isirayeli igiye guhindura amateka. Aho mwasuzuguriwe mugiye kuhubahirwa. Ya ndabona marayika w'Imana ahagaze imbere yanyu. Ndabona mubaye abamama b'icyubahiro. Dore mwarasuzuguwe. Ya harimo muri mwe n'uwari ugiye gusenya, ariko Imana irambwiye ngo irabubatse kandi igiye gukora ibitangaza. Nzajya kurangiza iki giterane mwabonye inyenyeri y'Imana. Komera Imana amashi. Imanukire, imanukire. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndikumvamo n'umubyeyi, ariko ubuhanuzi mbuhanurira, ndikumvamo n'umubyeyi umaze igihe yarabuze umwana we, ari kurira amarira menshi, ariko Imana hari icyo ngiye kuri uwo mubyeyi wabuze umwana. Ari he? Mbega muri kunyumva? Yabonetse nawe? No, te sivo bora ni foria. Haini faut prier rashai votre. Imana yasuye iki kibuga. Imana yahagaze muri iki cyono, ije guhindura amateka. Dubuhamya, dubuhamya. Umwana wanjye yagiye arangije imyaka 10, abantu barambwira ngo yagiye muri za Uganda, ariko kugeza ubu sinigeze mubona, nta nijwi rye nigera numva. Imyaka ingahe? 10. Abantu bakubwira ngo iki? Ngo ari muri Uganda, ariko abandi baraza sinumva n'uhari numbwiye ko amubonaho. Jewe ndakuzi mama. Oya. Hari aho nziranye nawe? Ntaho nzi. Ariko Imana nkorera ndeba hano. Hindukira ndebe hano. Imana nkorera igiye kuguhuza n'icyo wari warabuze. Irambwiye ngo iramurindiye awari kandi iramugaruye. Igiye kuguhoza amarira. Il faut prier rashai votre. Shorei ne monta ki dore. Iramugaruye. Komera Imana amashi. Komera Imana amashi. Komera Imana amashi. Hano hari undi muntu benda gutereza cyamunara kubera amadeni. Imana irambwiye ngo niba uri muri iri teraniro nta soni biteye, zamuka ngusengere. Imana ishanyagura izo mpapuro. Nta soni biteye, si wowe wa mbere waba ufashe ideni. Uyu naho nari zamuka. Ya nikomera Imana amashi menshi cyane. Nikomera Imana amashi. Tanga ubuhamya hano.
babwira ibibazo ufite nze ngusengere Imana shoreye ne monta kidore bega Imana iri hano bega Imana irabona ureka Imana yitwa Imana inzu zanjye zose zarasigaye vuga cyane inzu zose zarasigaye Yesu ibyo ni ukuri n'amashidira n'ibyo abandi barabijya nshimye Imana yuko maranye igihe kirekire umutware wanjye arabizi n'abana kuko ari bo nganyira ariko amaze iminsi myinshi nararwaye uburozi Imana yankirije kwa Minyone i Kigali ariko uyu munsi inkijije ukuguru kw'ibumoso kwabaragamo ibintu bimeze nk'imisumari ako mwakunda Imana amashyi mukunda ko Imana ikora cyangwa ntabwo mubikunda ikindi kandi Imana inkozeho muri aka kanya numvise imbaraga z'Imana zinyurutseho numva umuriro urandwika narimaranye ukwezi umukozi w'Imana umutwe uremereye ariko nkamenya ko ari imbaraga z'abarozi none numvise umutwe wanjye sinzi ukuntu bigenze umwuka aramanutse asa nk'undurika numva umutwe wanjye umeze neza ndi free nta kibazo abapinga imbaraga hano hari imbaraga z'Imana ni Imana tusaniye n'ukuri nanjye ubwanjye nkigera hano nagendaga mbitekerezaho ariko uyu munsi mbonye imbaraga z'Imana nabipinze Imana imbabarire ikindi kandi nuko yakoze ku kibazo cy'umurimo amaze igihe kirekire ndavuga ni niwe umukozi w'Imana mbonana na benshi babashiye kuvumbura ko icyo kibazo ngifite Imana amashyi ikindi nashimye icyo kibazo Imana cy'umurimo buretse ikibazo cy'umurimo kimara igihe kingana iki umva imiryango ntabwo ibyitayeho ariko nanze kuburana ndavuga ngo mwijuru ufite y'Imana ifite imbaraga Imana igiye kuguteturira yarakimbwiye mugisubiyemo Imana yabwa icyubahiro amen ikindi abarozi bagenda bamiga bakasubiza hasi ngerageza gukora ariko byajya kuzamuka bigasubira hasi nacyo ndashima Imana yuko Imana yakimuhishuriye kandi nkaba mfite isezerano yuko igiye kongera kunzamura izina ry'Imana rihabwa icyubahiro amen mama hari aho nziranye nawe Imana yambwiye ibyawe hari aho tuziranye genda ubwire abantu bose bahombye bafite imyuka y'inyatsi ubabwire ngo nimuvane ubujiji mu mutwe nimuze hano Imana ibagirire neza nzajya kuva hano uri kubabwira ibintu bikomeye Imana yakoze muri wowe amen ohereza n'abandi mikorofone mbega Imana yacu yabwa icyubahiro yambura ibiganza tuyiha icyubahiro kugira muri mikorofone cyane nagazara numva mu mwuka gurambaje gumaze kumbata numvise ibintu bitumanuka mu mutwe gwanjye none bandi kumva nabo hatumwe nandi kumva mu ibintu byari bigufunze byakurekuye ingo ndikuba byandekuye nikirenga ndikumva ndi gukandagira ikirenge nacyo cyakize nakandagira nkagira ngo ngandage mu musumari none ndi gushima Imana ikoze ibitangaza yakandagiraga akagira ngo akandagiye mu misumari none Imana yamukijije ikirenge ntabwo nabivuze ndi hano Imana ibimbwiye Imana icyubahiro ikijije ikirenge cyiwe wari ubimaranye igihe kingana iki ubimaranye nk'imyaka 3 none ubu bimeze sawa ndakibazo ndi gukandagira ndikumva ndaki tendereza turebe genera Imana turebe twese tumufashe dore kandi yakize dore ko abyina ibi yabikoraga amen nawe muhereze Imana yabwa icyubahiro ndashimye Imana kano kanya ariko mbere gushima Imana mbanje kwinginga Imana ngo mbabare kuri bishop nanjye nagize gupinga Imana vuga cyane
Imana imbabarire kuri Bishop nabanje gupinga cyane. Imana imbabarire. Nari mfite uburwayi maranye amezi 5 ntabwo nabashaga kurambura akaboko ntabwo akaguru nagendaga nabaye pararize. bikore turebe bikore ako bikora babirebe. Ntabwo nicaraga umwanya ntabwo ntahagaraga iminota irenze 5 ariko Uwiteka ari cyakoze mu mugongo no mu kaguru mu mpera Imana icyubahiro. Amen. Mbega Imana imubabarire gupinga umukozi w'Imana. Amen. Mama nanjye ndakubabariye wowe n'abandi abandi nzababarira uko baje gusaba imbabazi. Imana ikwirukane umuvumo wo gupinga abakozi b'Imana. Amen. Amen. Ejo nzakubwira n'itariki wavukiyeho. Imana iri muri twe. Umva na Yesu baranje kumupinga ariko bigeze aho baramwemera. Nzajya kuvana abantu baremera ko Imana ifite imbaraga. Ntabwo ari njyewe ni Kristo muri njyewe umwe imbaraga zinkoresha. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Yego. Ni ukuri nanjye vuga cyane muri mikrofone mukecuru. ni ukuri nanjye ejo reka mbe kugenda nawe ngo yaje ejo rero ko mfite uburwayi rero ko ndake uragute reka mfe kugenda na umva muri kubyumva subiramo ngo waje ejo uri kuvuga uti reka ngende nimara kugenda nabona hari ndoroherwa cyangwa se ndakoroherwa yego ariko ni ugupfa kugenda ni ugupfa kugenda rero pastor mubabarire ndabasabye imbabazi mubabarire murambura ibiganza tumubabarire muvuga n'Imana mubabarire. Amen. Ndamubabariye nuko nari urwaye urutugu n'igitanda yego kandi urwaye mu maguru n'umugongo yego none nari mfite n'abaturage banjye bakajya inyuma yanjye babigize ndabyibongerera none rero ndi gusaba Imana mubabarire yego Imana ishimwe cyane kandi Imana yagukijije Imana ntiyagukijije Imana icyubahiro ko yagukijije Imana icyubahiro cyane ko yagukijije cyane amen amen. Haleluya. Njyewe nzabakurikiza Esperance. Naje ndi kurambura ndi kuvuga. Ufashe mikrofone kwanza. Muri kuri. Yiyegereze ku munwa. Naje ndi kurambura. Utarambura ukuboko. Rambura turebe biragutya. Rambura tuno mukigumu mudashaka gukwega. Mugakwega. Mudashaka gukwega. Yiyegereze mikrofone. None ngeze hariya. Uratubwira ngo mwese ni muntu umwe. Yego. Ubwo twahumye. Yego. Amaboko ndumva hari kuvamo nk'ibintu by'ibisarazi. Amaboko ukajya wumva hari kuvamo nk'ibintu by'ibisarazi n'ubukonje. Ibisarazi ni ibiki? Ibinya. Yego n'ubukonje. Vuga cyane nk'umukecuru. Igendana n'urukuboko. Ndana n'urukuboko. Ubona biremeye. Ukuboko kurazamutse. Uzamura n'ukuri. Ubona biremeye. Ukuboko kurazamutse. Nanda buriya ndi gushima Imana. Imana icyubahiro. Hano rero. Yego. Ukuguruze kwakandagira. Mwumve akaguru ke nikakandagiraga. Kano gati. Gashyira hano turebe aka kaguru kawe. Kano gati katurumbukaga. Dore ni kano. Yego. Noneho nakandagira kano kagaturumbuka. Yego. Hano ndakwameze ngaha. Yego. Hano harirabuye. Ako mana nabayiki. Mana ngiye gupfa. Yego. Mana nijoro ngupfa reka dai. Kumva ndapfuye. None mana. None wakize. None ndi kubona ukuboko ndi kurambura. Yego. Ako kaguru kabyinisha urebe dore byarangiye kaje n'imbaraga. Yego kora siporo mukecuru nk'umuntu wakize. Wow. Gutyo nk'umuntu wakize. Imana ni nziza. Imana ni nziza. Genda byarangiye. Genda nk'umukecuru wahuye na Yesu. Nk'umukecuru wahuye na Yesu. Wow. Yego kabisa. Aha. Komera Imana amashyi menshi cyane. Amen.
uku ngufashe nonaha, amaraso nahagarare mu buzima bwawe, kuva n'ibihagarare mu izina rya Yesu, mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo. Imana nkorera iya Isirayeli, iyakijije umaze imyaka 12, ntabwo yananirwa gukiza umaze amezi 10. Nonaha kuva bihagarare mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nari maze igihe mu kigeragezo cy'amezi 10, najya gusenga Imana ikambwira ngo ntuzigere nk'umuti wa Kinyarwanda. Nshimye Imana rero ko muri iyi minsi yabujije amahoro umuntu twari duturanye, amitiki mu bintu bitunguranye mu masaha atunguye. Kuwa 4 mu gitondo byabaye saa 7, nafashe imodoka nzinangaha. Ubwo iyo saa ya saa 7 ubwo nafashe imodoka naraje, ngeze mu nzira mpura n'ubundi n'ukuboko kw'Imana. Naravuze ni Semana, kureba ngiye kandi nkaba ngiye ahantu namenyereye, mu nzu nari menyereye kwiberaho njyenyine, nabura kutegese ngakoresha ibitambaro byanuka nkabyihanganira, ahantu ngiye kukubura urabona bigenza gute. Nshimye Imana rero ko ejo Uwiteka yakoze ku kiriba cyanjye akagikoraho. Uwiteka yakoze ku kiriba cyanjye, nanjye ubu mpagaze nshima Imana. Satani yamwaye, Satani yakozwe n'isoni. Aho data na mama batabaye, aho data na mama batabaye, Uwiteka yarahabaye arandengera. Nanjye ubu mpagaze mu bantu bashima Imana, mpagaze mu bantu bagiye gusubizwamo imbaraga n'amaraso, nkagenda nkasubira ku murimo w'Imana. Noneho nkawukora ndi umuntu ufite imbaraga, subwo nawukoraga nta n'imbaraga mfite, numva nta n'amaraso mfite, numva ngiye gupfa. Amezi 10 yarashize, nafashwe mu kwa 8 ku itariki 3 2016. Ubwo Satani ashaka kunkukana ntaragera mu mwaka wa